Ndagusuje kandi ngo ikaze no kuri The Story House, kanizere ko umeze neza cyane ahantu hose uri hatandukanye, kandi niba wadusuye n'ugenda ukoze subscribe dushimira nawe wamaze kuyikora. Hanyuma uyu munsi tugiye kumva urwenya ndacyasiga bitewe n'ukuntu nasetse na n'ubu ndimo ndabisoma nkumva nanjye biracyansesa. Ni urwenya rwa Joriji, ariko none ngufite n'urundi rwenya, ni urwenya bavuga rubiri ni story ebyiri zisekeje. Iya mbere ni iya Joriji. Umugore wa Joriji yashatse kugerageza umugabo we ngo arebe ko amukunda, afata agapapuro andika ati: ndambiwe kubana nawe, nugira mu rugo uhita utangira kuba mu buzima bwawe wenyine, ngewe nigendeye sinkibashe gukomeza kwibabariza umutima, urabeho. Arangije agapapuro aragafata agashyira ku meza, arangije yihisha munsi y'igitanda ngo aze kureba uko umugabo we abyitwaramo. Joriji atashye yasomye ka gapapuro maze araseka cyane, ahita nawe yandika kandi akarambika hahandi, maze afata fone. Umugore we ari aho ngaho munsi y'igitanda aryamye, nyine yumva amagambo Joriji arimo aravugira ahandi. Ubwo Joriji yagiraga ati: sha wa mugore sanze yigendeye, ndaje twibanire kandi kuva ntamwirukanye ubwo nyine ntabwo nzapfa kumucyura, niwe tuzahita twibanira, ni ukuri rwose arankuriye, reka nze ahubwo tubanze dusohokane tujye kubyishimira. Joriji akimara gusohoka, umugore we yavuye munsi y'igitanda ararira kubera amagambo yumvisha umugabo avuga kuri telefone, maze yemeza noneho guhita yigendera burundu nta n'iby'imikino, ariko abanza kujya kureba amagambo Joriji yari yasize yanditse kuri ka gapapuro. Akimara kukareba yasanze yanditseho amagambo agira ati: mu bantu bose n'abasuka mu kwihisha uri uwa mbere, wagiye munsi y'igitanda amaguru yawe yasiga hanze. Nyinjira nahise nkubona nanjye nshaka kuguhabura, humura nta muntu twavuganaga kuri fone, nagira ngo nanjye nkurebe, ngaho uva mu mikino uteka icyayi, nanjye ngiye kuzana umugati ku muhanda ndaje. Taraba kuri Joriji ikize kuvuga ngo ndagukunda. Mariya ati: ubwo si koko ntuzanyanga? Joriji ati: urwo nkukunda rumeze nka ruswa muri Afurika. Mariya arongera ati: kubera iki se ungereranyije na ruswa koko? Joriji ati: nuko ruswa muri Afurika itazigera ishira na rimwe. Tukiri kuri Joriji Baneti, umukobwa we yafashe ifoto ya se ayishyira muri fone nka wallpaper, arangije aza gutiza umukobwa bingana telefone. Undi akibona arikanga cyane, ahita amubaza ati: uru rugabo uraruzi nawe burya? Ati: ndagufashe sha nawe uzibijya mbere, uyu sugar daddy ndamwemera nta buguga agira, atanga agatubutse, gusa ikibi cye ntashobora kwemera gukoresha agakingirizo. Ibaze nawe byakurikiye umukobwa amenye nyine ko papa ari sugar daddy. Hanyuma ariko mbere yuko dusoza, reka tureze kuri uyu mujoriji wa kane, aho umugore wa Joriji yakekaga ko umugabo we ajya amuca inyuma nijoro akajya kuryama n'umukozi wabo wo mu rugo. Maze rero uwo mugore abwira umukozi we mu ibanga ati: bugiye iwanyu umareyo iminsi 3 kandi ntugire undi muntu wa hano bibwira ko utashye. Nuko umukozi yubahiriza itegeko rya nyirabuja maze arataha. Ubwo nijoro Joriji n'umugore we baryamye, Joriji abwira umugore nk'uko n'umundi yari asanzwe abikora ati: reka mbe nigiriye kuba ndeba umupira muri salo. Umugore aramubwira ati: nta kibazo, agenda. Akimara kugenda, umugore nawe ahita abyuka ajya mu cya cyumba cy'umukozi, yirukanka buhoro buhoro akuramo imyenda yose, ubundi azinya itara aryama ku gitanda cy'umukozi avuga ati: umva uko wigenje ndagufata. Hashize akanya nyamugore yiva ko umuntu arinjiye, ahita aza ku gitanda nta no kuzihaza cyangwa se kumubaza ijambo na rimwe, ahita atangira gutera akabariro bararyamana. Arangije wa mugore ahita amubaza ati: hano niho ubuje kurebera umupira se? Umugore ahaga yibeshyaga ko arimo arabwira umugabo we Joriji kandi yishimye ko amufashe. Agiye kumva mbona umuzamu wabo witwaga Kananga, yumva isa avuga ati: mabuja munyihangane sinari nzi ko ari mwebwe. Reka tuve kuri Joriji mwebwe n'undi rwenya ariko nanasoza. Umusore yaratekereje asanga nubwo amaze imyaka myinshi arangije amashuri nta kazi arabona, yakwihangira umurimo, yakwihangira umushinga. Yarakugendera ajya ahantu mu cyaro hibera abaturage bamwe biganjemo abatarigeze ajya mu ishuri, maze afata ikaramu n'urupapuro yigira busy, nyine arihuzahuza atangira kwiyandikisha ubusa. Abaturage bakomeza kumwibazaho dore ko rwose ari n'inshuro ya mbere bari bamubonye mu gace kabo, hanyuma bemeza kumwegera ngo bamubaze ikimugenza. Niko kubasubiza ati: hari umushinga w'Abashinwa waje mu Rwanda ushaka gufasha abasaza n'abakecuru, none ushaka wese nazana amafaranga 2,000 mushyire kuri iyo lisiti. Abasaza n'abakecuru sugurura umurongo bariyandikisha.
ubwo mango harimo umusaza w'inyarugenge yarabirebye araza abaza wa musore ati ariko se mwana wa kutatubwiye bagiye kudufasha iki? Umusore nawe amusobanura ko uwo mushinga ugiye gufata imiryango y'abasaza n'abakecuru ukayiha ingurane y'amafaranga menshi, hanyuma rero abasaza n'abakecuru abo biyandikishije ukabakoramo ibiryo by'inkoko. Ubwo abandi bose bari biyandikishije bahuriye biruka bamusaba ko bo yabasiba, maze nawe arababwira ati mumenye kandi ko nubwo kwiyandikisha byari 2,000 by'amafaranga y'u Rwanda, kwiyandukuza byo ni 5,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Ubwo nyine buri wese hano yahise aza atanga 7,000 by'ubusa. Nyine nitwa Queen The Story House, kora subscribe niba utarayikora kugira ngo ujye ubasha kubona byinshi bitandukanye tukugezaho hafi ya buri munsi. Ibihe byiza.